hamwe, n'ubundi ntabwo uzabona ibiryo byo kurya. N'ubundi ndabona umaze guhorota. Nimba umaze kangahe utarya, ntabwo mbizi, ndakeka. Muginga, urinda unserereza ngo mfite inzara, n'ukuntu umeze neza narengeye mfite inzara. None nimba umeze neza, kuki uri kwayura? Impamvu ndi kwayura niyo sisiteme igezweho. Jesus Iyo is Lord. sisitemu rero igezweho ndashaka kuyimenya. Iyo sisiteme igezweho ishaka kungeza kuri deal nshaka kukubwira ya nyayo. Ahubwo kagira inkuru, mbwira iyo deal. Njye nkufitiye deal imwe ya danger. Iraba itari ya yindi mwana ya fake man? Nta nubwo ari deal yo kwiba. Ubu wasanga ugiye kumbwira deal yo kujya gutereta ibyana, dore ko ukunda gutereta wagira ngo barabikuroze. Wapi man. Eh. Buriya rero kankubwire, barafinda, tujye tuganira, sibyo? Eh. Muri iyi minsi sha twarakubiswe pe, tujye tuvugisha ukuri. Nese ntubushona man? Nta mafaranga dufite, ahubwo nari nje kukubwira ahantu naroboye akazi wa kintu. Umva pe, ubundi icyo nicyo nkukundira, umva sho. Indi utazi guhiga akazi. Uzajya ubikora nka gutyo. Eh. Umva pe. Umva deal nkufitiye rero. Eh. Reba wa mutipe witwa Gagari. Wa wundi Wa nyine. wundi w'umukire cyane. Umwe nyine w'umukire ugenda muri Ufite nuza. ibigango. Umwe muremure ureshya gutya. Eh. Eh. Yambwiye ngo tugende kwa fande wa wundi wo hirya hano hirya. Ariko umenye ko fanda afite abarinzi bamwe bakubita baranaguruka, bagendera mu kirere. Wivuga abarinzi. Eh. Mbere yo kuvuga abarinzi, banza umbaze ngo yatwemereye amafaranga angahe? Numva ari ifungwa, agenda agaswi, ndahita umva. Njyewe yambwiye ngo, kwanza kambanze nkubwire n'akazi yambwiye. Eh. Yambwiye ngo tugende dushimute wa mwana wa afande. Eh. Ngaraduhereza 8 miliyoni ako kanya tukimara kuhamushyitsa. Ye, umva. Ngo mbwira ukuntu ayo mafaranga wayitesha. Ese mwana, uyobeye yuko ngenda imasita man, nkubiye ngiye nkubita byadanje? Yewe, ndakwemera man. Umva nyine, Korana. We ni ukugenda duhita dushwanyaguza dukubita, ahubwo duhite tugenda mwana. Twagiye man. Umva ndaga. Icyo nzi cyo. Ese boss, bari abantu batumye gushimuta ubu barabidukorera koko? Wowe ntugire ikibazo, bariya ndabizeye cyane, baba bari mu kazi. Ikibazo ntabwo cyabura reka. Eh. Hari ukuntu wizeza umuntu igitangaza ntagikore. Oya, wowe ntugire ikibazo, bariya abahungu se ubwo ubazi? Ndabazi, ndabazi. Eh, bariya baratumika, ni ibisanzwe, nibyo bintu byabo. Yego. Baramuzana. Akira ntarebe ubwo barabikora nta. Baba bahiswemo rega, bariya niko kazi kabo. Eh, niba ariko kazi bikorera ko twe tuba twimenyereye kwicarira gukora uturimo dutoya, ntawamenya, ntawamenya. Oya, bariya ni abahungu batoye. Yego. Eh, niko kazi bakora rega. Ah, gusa ubu koko katurebe wenda ko baraza kugerageza. Eh, ahubwo twanyaruka tukareba ibyo ari byo. Eh, tujye kureba. Umva se, wowe nturambirwe, mu kanya ndabizi baraba bahageze. Eh, ntabwo narambirwa, barimo baraza. Ahubwo uri tayari kumuntwara? Eh, ndi tayari. Eh. Bose. Eh, ese barahageze. kugira ngo Twamuzanye. Yego, n'uyu. Eh, n'uyu nguyu. Eh. Mumuzane, mumuzane. Mumuzane. Eh, nta. Mumuzane. Mumuzane, twagiye, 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 twagiye. Ah, urazi aba batipe kajye kubaraburiza kuri afande umushimutira umwana. Ndacyakunda, turagukunda, turagukunda cyane. Ukina comedy zikaturyohera, amamara hose. Kora subscribe, uterekane ukoresha kuri Ndaca Comedy, bizatuma wishima maze umererwe neza mu mibereho yawe. Ukeneye kwishima, dushimisha abakuze ndetse n'urubyiruko hamwe. Utwaye. Tuza, twagutabaye, twagutabaye. Kandi nawe urampemba tu. Urampemba.